Murakaza neza nanone kuri DAR. Nk'uko twabibabwiye, DAR ni urubuga rugiye kujya rubasobanurira uko ibikoresho by'ikoranabuhanga bikora. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi twabazaniye Samsung S6 cyangwa iyo twita ngo ni Samsung Galaxy S6. Tugiye kuyisesengura tubereke ikorite, igura gute, ni ibiki ifite. Murakaza neza. Ikindi kandi nababwira, ushaka ino telefone ushobora kuyigura, hari iduka mu mujyi ryitwa ngo ni Decade Shop. Wahamagara kuri izo nimero uri kubona kuri screen. Murakaza neza rero nanone hamwe na DAR. Nk'uko nari maze kubibabwira, iyi telefone dufite hano ni ubwoko bwa Samsung, yakozwe n'uruganda rwa Samsung, yitwa Galaxy S6. Ikintu nabanza kukubwira kuri ino telefone ugiye kuyigura, iyi telefone yasohotse muri 2015 nibwo Samsung yayishyize ku isoko. Ikindi cyiza cyayo, ifata ama network yose agezweho ino munsi irayifata, harimo 2G, hakaba 3G na 4G abenshi dukunda. Ikindi nabasha kukubwira kuri ino telefone, iki kirahure cyayo ubona hano imbere bakita ngo ni Super AMOLED Capacitive Touchscreen, nayo ifite ubushobozi bwo kwerekana amakureri 16,000,000. Ikindi, isohoka ku ruganda yari ifite Android, narabibabwiye naberetse uburyo ushobora kureba Android version kuri telefone yawe yariyo yose. Yasohotse ifite Android version ya 5 yitwa ngo ni Lollipop, ariko ushobora kuyi-updatinga ukageza ku yitwa ngo ni Android ya 8 yitwa ngo ni Oreo. Ikindi nabasha kukubwira, ino telefone nta memory card ijyamo, nuyigura ubuzi ko nta memory card ijyamo. Ikindi, yasohotse mu moko atatu. Hari yari ifite gigabyte 32, 64 n'128. Ni ukuvuga ngo nubona imwe itari muri izo ngizo umenye ngo barimo baraguhangika, kuko isohoka ku ruganda yari ifite izo memoire. Ikindi, iyi kamera ya hano inyuma ubona ifite megapixel 16. Ikindi, iyi ifite na option yitwa ngo ni Auto HDR. Auto HDR ni option ifasha umuntu yari gufata nk'ifoto mu mwijima, ugashobora kuba wafata ifoto neza, nimba ari umwijima yo igashyiramo umucyo, nimba uri mu mucyo mwinshi ikagabanya urumuri, nayo ifite ubwo buryo. Ikindi, ino kamera ya hano imbere nayo ifite megapixel 5, nayo ifite ubushobozi bwa Auto HDR. Ikindi, ifite speaker hano, loudspeaker ahangaha hasi nk'uko ubibona, iravuga cyane pe. Ikindi, ifite na headset jack y'uburyo ya 3.5 hano. Ikindi, ifata na wireless, ifata na ya technology nababwiye ngo ni NFC, ushobora gukoresha wishyura ibintu ukoresheje telefone yawe ugakoza aho hantu, ikagira na NFC niyo nari mbabwiye. Ikindi, ino telefone nta radio igira, icyo kintu kizirikane. Ikindi kandi, iyo ugiye kuyicomeka hano ukoresha umugozi witwa ngo ni micro USB 2, niyo ikoreshwa hano, niyo icomekeshwa cyangwa ukuraho amadata hano. Ikindi, ino telefone umwihariko wayo ushobora gukontorora, ifite akantu kango ni infrared hano imbere, infrared port. Aka kantu kari ahangaha ushobora kugafata ushobora kukifashisha ukontorora televiziyo yawe. Ikindi nakubwira, ifite fingerprint yayo iba ahangaha. Ikindi kandi, bateri yayo ntago ivamo, icyo nacyo ugomba kukizirikana nuyiguruka uzi ko uguze telefone bateri itavamo. So ubu rero tugiye kuyatsa, turebe uko ikora, tumenye nyine, tuyisesenguremo imbere turebe uko ikora. Nk'uko nari mbabwiye, tugiye kuyatsa turebe ikora gute, imeze ite, muri make byose uko ikora tubisobanukirwe. Izi tuzishyire hano, turaza nazo nzazibereka. Tugiye gutangira, ngiye kubara 3 ubundi tuyatse. Mbere yuko ariko ntangira, nabanza nkabereka ibintu biriho hano kuri screen yayo imbere no mu mpande uko ikozwe. Ahangaha nk'uko nari mbikubwiye, iyi ni kamera yayo. Nakubwiye ko kamera yayo ifite megapixel 16 za hano, harimo n'ama sensor hano ya Auto HDR sensor hano. Aka kantu k'umweru ubona hano ni flash. Ahangaha hariho email number
hano nabibabwiye, hakabaho na serial number ahangaha. Ikindi iyi buto ubona hano niyo kwatsa, aha kantu naho ukuriramo simcard unayishyiramo. Aha hejuru iyi ni microphone, iyo uri guhamagara ikoresha iyi ngiyi. Iyi ni ya infrared nakubwiye ku bantu bafite telefone, bafite amatelekomande mu rugo. Iyo urebye kuri telekomande hejuru hari akantu ubonaho, n'iyi ngiyi gafite hano. Ibumoso bwayo dufite aho wongerera volume naho uyigabanya. Munsi yaho ufite aho ushyiramo ekuteri, aho uyicagingira. Iyi ni microphone igufata amajwi nyine kuri codinga, cyangwa igufata amajwi mu gihe uri guhamagara umuntu ikayohereza ayo majwi kuri uwo muntu. Naho iyi ngiyi ni loudspeaker, noneho yo isohora amajwi. So ndumva twagenda. Aha imbere iyi ni ya kamera. Aha harimo ya sensor ya proximity sensor nababwiye muri video zabanje. Proximity sensor imwe igufasha kugira ngo umenye ngo iyo ushyize nko ku gutwi telefone hari ukuntu izima, nimba ubizi uri guhamagara. Iyo ushyize smartphone ku gutwi hari ukuntu screen ihita izima, wakura ikongera ikatsa. Hano haba harimo sensor ho ni proximity sensor. So tugiye kuyatsa, twagiye 1 2 3. Dore iyo yaka barabikubwira ko ari Samsung Galaxy S6 iri powered na Android. Ikaka hano. Ikindi hano hariho aga flash mubona hano kakuburura ahangaha, nk'iyo ufite ubutumwa bakohereje cyangwa hari umuntu wakubuze, hari igihe usanga kano gatara kamyasa kari hariya hejuru. Okay, ngiyi telefone yacu yamaze kwaka. Ngiye ahangaha umuriro wari ucyuzuye. Tugiye kureba ese ikora gute. Narakubwiye bwa mbere Samsung ukijya kuzireba ikintu cyameze ajya witaho, ujye ureba ese ni original koko. Kuyireba uhita ubibona byoroshye. Ujya hano aho bahamagarira ugakanda akadirishya, akanyenyeri 0 akanyenyeri akadirishya. Nibataguha ino screen yahangaha gutya, uzamenye ngo barimo baragutuburira, umenye ngo bampaye telefone ishobora kuba itari original. Iyo hano muri sensor rero nayo ubonamo ya sensor nababwiye, harimo accelerometer niyo ishobora kumenya nyine telefone yawe ama angle iriho, nimba ari XYZ. Niyo bakoresha kenshi, hindi bayikoresha barimo barapima iyo uri gukina game, kwa kundi ukina game uhengeka gutya. Ni iyi sensor buryo ituma ikora. Iyi proximity ni imwe nababwiye yo kongeraho, urabibona. Urabona ko iyo ushyizeho hano hejuru irimo hano, iyo ushyizeho nako bihinduka. Hano hakaba barometer, hakaba na light ni kwa kundi uri muri rumuri rwinshi ubona urumuri rwa telefone rwiyongereye, wajya mu mwijima ukabona urumuri rwa telefone rusa nk'urugabanutse. Hakaza za magnetic, ibi na za fingerprint, byose hano birimo. Ibi n'ibindi byinshi ushobora gutestinga ukareberaho hano. So tubonye ko icyambere telefone yacu ni original. Tugiye noneho kureba ese ni ibihe bindi ifite uko ikora. Nkuko nabibabwiye yasohotse ifite Android, bajya kuyisohora bayisohoye ifite Android ya 5 yitwa ngo ni Lollipop. Eka turebe iyi ngiyi yacu rero higeze, ariko ushobora kuyi-updatinga ikagera kuri yitwa ngo ni Oreo y'8. Uza hano muri settings ukamanuka hano hasi. Iyo uje hano kuri about device urabibona ahangaha gutya. Ngiba ahangaha bakwereka information za telefone yawe zose. Iyo uje hano muri software information nakwerekaga ahangaha gutya, ubonamo ibi ngibi. Iyi ngiyi yitwa ngo ni 6, Android version ya 6 bayita ngo ni Marshmallow, niko yitwa. Dore ngibi byose hano. Iyo ushaka no kubireba nakubwiye ko ukandaho nk'inshuro 5 hano bagahita bakwereka ntuza yawe. Dore ngiyi hano, iyi ngiyi narababwiye ni Marshmallow. Ikindi ushaka kureba iri n'izina ryayo ngibi hano nabikubwiye. Ikindi ino simcard ni simcard imwe ijyamo, ino telefone ijyamo simcard imwe. Iyo uje hano dore ngibi hano barabikwereka. Telefone ifite simcard ebyiri, iba ifite email information ebyiri. Icyo kintu kite ugishyira mu mutwe, kuko nange byigeze kumbaho kera ngura telefone bambwira ko ifite ijyamo simcard ebyiri kandi ijyamo simcard imwe, indi simcard yanga gukora. Icyo kintu uzakiteho. Telefone ijyamo simcard ebyiri, iyo ugiye kureba kuri email number zayo iba ifite email number ebyiri. Ubona ko aha dufite imwe, akangakana n'indi number yindi batanze ko email number yayo ni iyi ngiyi ngubu. Ugasubira hano inyuma. Ikindi kintu twareba, dushobora kureba ese iyi telefone yacu turabona ni nziza. Reka turebe uko ikamera, turebe amafoto yayo, turebe gute uko ikamera n'uburyo ikamera. Turagaruka mu kanya. Nkuko nari mbibabwiye, tugiye kureba ese iyi telefone yacu ikamera gute. Ifite ifoto batwingo ni megapixel 10, ifite megapixel 16 z'inyuma. Ni nziza koko irakamera neza. Ariko icyo nakubwira, ino Samsung Galaxy
S6 ni phone ikamera neza cyane. Reka tubirebe twihere ijisho natwe ujya nyine muri kamera ntibisanzwe. Dore tugitangira reba, urabona ko ifite na focus, bimwe nababwiraga, urabona ko ifite focus, ifite na zoom. Dore ngibi hano nako ushobora kuzoominga nta kibazo ufite, ikagumana umwimerere w'ifoto yawe. Twese turi kubireba ahangaha turi kumwe. Dore ni telefone pe nziza, ikamera neza. Ushaka gufata video uza hano, video yawe urabona ko ifite uburyo ikamera mu buryo bwiza rwose. Hano dore ifite rwose, ni telefone nakubwira ngo ikamera neza, buri wese nakwifuza akayigira. Dore rimwe nababwira ngo bya auto HDR ngiyi hano, iyo ushaka ko mu mwijima ijyaho ikabyikorera ikagabanya urumuri, ni kuri ya kano kantu kagira on, nta kindi. Ikindi nakubwira kuri iyi telefone, Android nyine zijyamo zikoresha Google, ikoresha nyine yaba powered na Google. Ni ukuvuga ngo igomba kuba ifite ama service ya Google, harimo za Gmail, za YouTube, ibintu byose bigomba kuba birimo. Ikindi nakubwira, nababwiye ubushize nayo turibuka ko igira Samsung Health. Iyi ngiyi narayibabwiye ishobora kumenya uburyo waryamye, na internet mfite ariko narabibabwiye ko ishobora kumenya uburyo waryamye, ikamenya amasaha waryamye uko angana. Ikindi nakubwira kuri iyi telefone, ushaka kureba bya bindi nababwiraga byo kureba storage yayo, uza muri settings, ukamanuka hano hasi, ukaza ahangaha handitse ni storage hano. Iyo ukanzeho gutya, iyi ngiyi urabona ko ifite gigabyte 32. Nkiri kuvuga kuri ibyo ngibyo bya gigabyte, ndagira ngo mpite nkubwira igiciro cyayo. Iyi ngiyi Samsung, iyi ngiyi ugiye kuyigura ku isoko, iyi dufite hano, ugiye kuyigura ku isoko cyangwa ukajya muri Dicket Shop nk'uko nabikubwiye, cyangwa irindi duka ryo ryose rigurisha ino telefone, igura amafaranga 120. Rero ntuhendwe, ntukomeze guhendwa, ni telefone nziza. Abenshi nabonye ko mujya muhendwa kubera ko mutasobanukiwe. Nujya ku isoko 120 ntuzabirenze. Dore ubu ifite gigabyte 32 turi kubibona hano twese. Iyo usubiye hano inyuma kandi ikindi ushobora kureba, narabibabwiye, dore ifite ya NFC and payment, ni ushobora gukoresha wishyura ibintu bimwe na bimwe hano. Ikindi iyo uje hano kuri display nk'uko nabibabwiraga, ushobora kugira guhitamo uburyo ugira icon cyangwa ugashyiraho icon ifite na background. Ibi byo ni ibisanzwe twese turabizi. Iyo ugiye no kuri screen mode, aha rero ni uburyo ushobora guhindura telefone ikerekana amashusho. Rimwe na rimwe urabona ko yongera, urabona ko iyo nkanzeho hari ukuntu bihinduka. Ndakeka turimo turayibona twese hano, twese turi kumwe ahangaha. Uhitamo ahakubereye, aho ubona heza. Dore ngaha njye ndabona heza ari hano, ugasubira inyuma biba byagiyemo, turi kubibona twese hano. Ikindi nabasha kukubwira, iyo uje hano kuri display, ukaza hano kuri screen mode, hano kuri screen saver hano hasi, iyo ugize on, ni ukuvuga ngo mu kanya nizima, iyo izimye hazamo ariya makureri. Iyo urumuri rugabanutse kwa kundi telefone yawe izima, hahita hazamo ariya makureri. Uhitamo icyo ushaka, ushobora no guhitamo amafoto ufite nk'umwana, ufite umuntu ukunda, ufite icyo ukunda, ushobora gushyiramo ifoto yayo ukabibona hano, bikaza kuba ari byo bijyamo mu gihe telefone yawe nyine isinziriye gutya. Ikindi nabasha kukubwira kuri iyi telefone, ni uko iyo uyishyize muri do not disturb ahangaha, ni ukuvuga ngo umuntu wese uguhamagaye call ntago zivuga, ntago ari airplane iyo uba wavuye ku murongo. Ariko ahangaha uguhamagaye wese uri mu nama, call ntago ivuga, irayimutinga cyangwa ikayishyira muri silence, niko nabivuga. So hagati aho buri wese icyo mbasaba, wakanda iyo buto ya subscribe ubona aho hasi ku ruhande rwa screen yawe. Ni inkunga ikomeye kugira ngo dukomeze dufashe umuryango nyarwanda, ntuhendwe kandi ukomeze usobanukirwe nuko bino bikoresho bikora. Ese bamenye ngo izi smartphone zikora zite, zimeze zite, byose basobanukirwe, ntibakomeze guhendwa. Murakaza neza nanone rero mu isi nshya ya technology hamwe na DAH. Iyi telefone twari turi gukora ni Samsung Galaxy S6. Nkibutsa nanone gukora subscribe, ugasharinga, ugakora na like, ukaduha na comment kugira ngo tumenye ibyo mwifuza, tumenye telefone wifuza. Wanashyiramo comment ukatubwira telefone ufite, tukagusobanurira uburyo ikora, kuko burya hari igihe ufite ibintu uyifite ariko utazi ko hari ibintu yakora, utabizi ko yabikora, tukabigusobanurira hamwe natwe, hamwe na DAH.
murakoze, mugire umunsi mwiza.